nyimo pastor witwa Masumbuko ndo barumva kibajije nyima icyo ngicyo cyo ngiye gusoreza mu byukuri nkuko nababwiye ndo mushumba witoro rya Remera na paruwasi ya Remera mu nshingano mfite inshingano zo kubahiriza icyerekezo cy'itorero ADPR mfite inshingano zo kubahiriza indangagaciro z'itorero ADPR mfite inshingano zo kubahiriza kirazira z'itorero ADPR mfite inshingano zo kubahiriza imyizerere shingiro y'itorero ADPR ishingiye kuri Bibiliya kandi mfite inshingano zo guhugura umuntu wese watandukiriye ibyo byose ndetse byaba na ngombwa no kumuha ubwo nabanje mu buryo rusange ikibazo cyo ngo ndibuze kukigeraho mfite ububasha rero n'uburenganzira mpabwa n'itorero ADPR ariko ndetse mpabwa n'isanzwe muri ADPR yose birasanzwe ni Remera birasanzwe ni Nyarugenge nakore ni Nyarugenge naho birasanzwe so bwa mbere ahubwo njye nibajije impamvu irabyaza kuje nibajije impamvu kuko namaze imyaka myinshi nyoboye Nyarugenge twabikoraga kenshi hari impamvu zibaho zitandukanye zituma umuntu aza mu iteraniro hari gahunda yuko ari bubwiriza gahunda zirahinduka kandi izo gahunda ni njye uzishinzwe ndamusobanurira naramuhamagaye ndamusobanurira nange nitwa Justin Gatanazi ndo mushumba wa paruwase ADPR Remera ndetse n'itorero rya Remera ariho ahangaha turi hanyuma uwo turi kumwe nawe yatwibwira nta kibazo n'umugabo mukuru yatwibwira akoze pasteri nitwa Mugabe Badero ndo munyamabashe kwa kwa umurenge wa Remera aha turi nyine mu kazi kacu urumva rero icyo umuntu yakwibaza mu kwibaza umushumba wa paruwase ADPR Remera ari kumwe n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Remera ese nyine bigenze bite kugira ngo babe bari kumwe muri aya masaha muri kino kiganiro mu by'ukuri impamvu turi kumwe ni uko twese dushinzwe abaturage ni ukuvuga ngo ubutumwa dufite yaba ari ubutumwa yenda umunyamabanga nshingwabikorwa ahabwa n'igihugu yaba ari ubutumwa mpabwa n'imana nk'umupasitori mu by'ukuri ubwo butumwa bwose ni ubutumwa bureba abaturage ni ubutumwa bureba abantu imana yaremye dusaro nk'aho dufite ubutumwa bumwe nubwo yenda abaduha izo nshingano mu buryo bugaragara basa nk'aho baba batandukanye ariko ubutumwa ni bumwe kandi bureba umuntu umwe ni muri urwo rwego rero habayeho kuganira
n'ubuyobozi bw'umurenge wa Remera n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Remera ku bijyanye n'ibibazo bimwe bigaragara mu kagari ka Nyabisindu, ari nako uru rusengero rwubatsemo, ari naho hari icyicaro cya paruwase ya Remera. Bimwe mu bibazo bihagaragara hamwe na hamwe ni ibijyanye n'uko hagaragara ibintu byerekeranye n'abantu bamwe banywa ibiyobyabwenge, n'abantu bamwe bagaragarwaho n'ingeso z'ubuzererezi, n'abantu bamwe bagaragara ko babyara inda zitateganijwe, n'abantu bamwe bagaragarwaho n'ikintu cyitwa uburaya. Habayo n'ibintu byerekeranye no guta amashuri bifitanye isano n'ibyo bintu by'uburaya. Kubyara umwana utabiteganije no kumurera birakugora, kubera ko ntabyo uba wateguye biturutse muri ubwo buraya. Kandi birumvikana ko kuri bamwe utashobora kwipimisha amaso n'icyorezo cya SIDA ntabwo gishobora kubura. Ibyo rero kuri twebwe nk'abapastori aba ari ikibazo gikomeye, kuko ni umurimo wa Satani. Kubera ko iyo usomye Yohani igice cya 10 umurongo wa 10, Yesu yaravuze ngo umujura ntazamo n'ikindi uretse kwiba, kurimbura no gusenya. Yesu avuga uriya mujura yavugaga Satani. Ibyo rero aba ari ikibazo gikomeye cyane, kubera ko umuntu umeze gutyo ntabwo ashobora gutera imbere. Kuri twebwe twigisha n'iby'ubwami bw'Imana, umuntu umeze gutyo ntabwo ashobora kujya mu ijuru kandi abaho n'ubuzima bubi. Kubera ko Yesu yaravuze ngo ngeweho icyanzanye ni kugira ngo intama zibone ubugingo ndetse ngo zibone bwinshi. Ugiye mu zindi ndimi ubona ari full life, n'ubuzima bwuzuye. Ubwo buzima bwuzuye rero n'ubuzima bufite umubiri umeze neza, n'ubuzima bufite ubugingo bumeze neza, n'ubuzima bufite ibyiringiro by'ejo hazaza, n'ubuzima bufite ubugingo buhoraho bwizeye ko buzajya no mu ijuru kandi bukabaho iteka ryose. Umuntu akabaho muri umunezero, kandi umunezero wuzuye ahabwa n'uko Yesu yamuhaye ubuzima bwuzuye. Ni muri ubwo buryo rero twateguye igiterane tuzakorera hari Nyabisindu hafi ya Rompwe ku kibuga cy'umupira ku ishuri riri hariya, niho tuzakorera icyo giterane. Icyo kigamije rero mu by'ukuri ni icyo ngicyo, ni ukugira ngo ubugingo bw'abantu buhinduke. Kuko n'ubusanzwe ibintu byapfiriye mu mwuka, iyo ugiye muri Edeni usanga Imana yaremye umuntu ameze neza, imushyira ahantu heza, ariko nyuma yaho ikintu cyavanye umuntu mu buzima bwiza ni icyaha. Iyo habaye no gukemura ikibazo bigahera mu mwuka, iyo habaye kubisobanukirwa, gukemura ikibazo bigahera mu mwuka, bigahera mu kongera gufasha umuntu kongera gusabana n'Imana. Ibibazo afite yaba ari ibyerekeranye n'uburaya, yaba ari ibyerekeranye n'ubuzererezi, yaba ari ibyerekeranye no kumura umugi, kubyara inda zitateganijwe, n'abo bana, ubuzima bw'akajagari mbese. Ubuzima bugira umurongo kubera ko Yesu yahujemo. Bwamara kugira umurongo kubera ko Yesu yahujemo, bigatuma imibereho ye mu by'ukuri ihinduka. No ku ruhande rw'igihugu bitanga igisubizo, kubera ko uwo muntu wari uri mu bantu bashobora kubuza abantu umutekano, birangira abaye mu bantu bashobora gufasha igihugu, abaye umuturage mwiza ushobora gufasha igihugu ndetse no kurinda uwo mutekano, kandi ntabe ikibazo, ahubwo agafasha leta kuba igisubizo. Ndumva rero mushamake ari uko nabivuga. Igiterane kizaba mu by'ukuri ku wa gatandatu tariki 5 7:00 kugeza 11:30, kubera ko nanone ntabwo twageza nijoro cyane, azaba ari mu kibuga ngo habaho kubangamira yenda abandi bantu babuza kuruhuka. Ubwo hazabaho gahunda yo gusoza hakiri kare kugira ngo n'abaruhuka nabo babone ukuntu baruhuka. Ubwo rero niba hari bimwe ntavuze, nari navuze ko dufite ubutumwa bumwe bureba abaturage, nubwo wenda uwaba uduhaye abatandukanye, ariko ubutumwa bwo ni bumwe. Ubwo yamfasha akanyongerera mugenzi wanjye. Arakoze umushumba, arakoze namwe. Turi kuganira ibinyamakuru bitandukanye, ntabwo ari byinshi nomwongereraho, ahubwo n'icyo yaravuze nacyo uwashaka yagiheraho. Ubutumwa nibyo uwashaka yavuga ko tubuhabwa mu buryo bumwe, kuko yaba ari umushumba aba akorera n'abaturage. Ubutumwa nyine nk'uko yabivuze ahabwa n'Imana, abuhabwa n'Imana nibyo, ariko anabuhabwa n'igihugu kuko akorera n'abaturage. Bariya abaturage bari muri ADPR hano n'abari mu rundi rusengero nibo baturage b'igihugu, kandi ni umuyobozi ushumbya abakristo bangana nk'abo muzi
muri mu numvise hari abasengera hano mission imwe natwe buriya ubutumwa twahabwa n'igihugu n'ibyo nk'uko umushumba yavuze ariko nyine turabahabwa n'Imana arabibuze kudaturuka ku Mana nk'uko ijambo ribivuga turi abayobozi b'abaturage ariko turuzuzanya n'abayobozi b'inzego zose zitandukanye abafatanyabikorwa by'umwihariko ndatinze mu madini n'amatora nk'uko yarabivuze dufite inshingano dufite ubutumwa bwo gukorana nabo dusabwa gukorana kugira ngo turuzanye twese turebe ku muturage kuko icyo tureba umuturage ku isonga ijambo rivuga umuturage ku isonga ni umuturage ari hehe ari mu mudugudu ari mu isibo ari mu rusengero ni ukuvuga ngo na rwa rusengero ruri mu mudugudu ruri mu isibo ruri mu kagari ruri mu murenge ibyo rero ubufatanye bw'inzego zaba ari z'ubuyobozi bwite bwa leta n'abafatanyabikorwa by'umwihariko amadini n'amatorero biganisha ku buzima bwiza bw'umuturage ibyo ni ibisanzwe tugomba gukora ariko tugarutse ku mwihariko w'iki giterane nk'uko mubibona ku insanganyamatsiko ivuga ariko ngarutse gusa ku giterane cyitwa gukira hari abantu bagitekereje ku bufatanye bwa ADEPR ya Remera n'umurenge wa Remera gukira aha tuvuga ni mu buryo butandukanye ni umuntu ufite ubaswe n'ibyo umushumba yavugaga ibiyobyabwenge uburaya ubujura biriya bintu byose bibi uwo muntu nta buzima bwiza bafite turifuza rero ubufatanye bw'amadini n'amatorero n'ubuyobozi bwite bwa leta ku rwego rw'umurenge wacu wa Remera kugira ngo tuze kureba bariya abaturage bafite ibyo bibazo tubarebe kuko abo ngabo ntibari no mu rusengero urwo rwego rwose kuko ntabwo ibyo bintu ukora nta byose bibi mvuze ntabwo wabyara mu rusengero aba yarabwikuyemo cyangwa atarigeze anarujyamo uwo nguwo ntumusanga no mu bikorwa bindi by'ubuyobozi ntabwo abyitabira kuko ubutumwa dufite twese nk'uko tugenda twuzuzanya unsanze ndimo kwigisha abaturage mu muganda cyangwa mu mudugudu mu nama mu nteko y'abaturage ndababwira kwirinda ibyo ngibyo ndi kuvuga bibi ndababwira kwirinda ibiyobyabwenge ndababwira kwirinda ubujura ndababwira gukora kuva mu bunebwe abantu bakajya gukora bagashaka ibibatunga kandi bivuye mu maboko yabo ugarutse mu rusengero pasiteri mbere y'uko ababwira ko bazajya mu ijuru arabanza nawe rimwe na rimwe akababwira ko bagomba kujya no mu matsinda yo kwizigamira n'ibindi mu rusengero bibaho kandi bigakorwa ariko noneho tugarutse ibyo tubona bifatika bigaragarira amaso kandi tubona buri munsi uwamaze kujya mu rusengero akaba ari umuntu w'umuyoboke w'urusengero reka tuvuge iby'umweru rwa ADEPR hano ntabwo aba kibaye ikibazo mu buyobozi sinzamusanga mu buraya sinzamusanga mu bujura sinzamusanga mu biyobyabwenge ndetse ntuzanamusanga mu bantu batajyana umwanya ku ishuri kuba konyine ari mu rusengero birahita bimuha indi myumvire imugeza ku rwego atakibaye muri ibyo byiciro ndi kuvuga ibyo rero bifite icyo bivuze ubuyobozi gukorana n'amadini n'amatorero tugatekereza ikintu cyitwa gukira umuntu nakire ave muri ibyo bibazo abe umuntu muzima ufite indangagaciro nk'uko umushumba yabivugaga zikenewe aho niho azagira ubuzima igishoro cyacu twese igishoro cya buri wese kugira ngo abashe gukora yiteza imbere n'ubuzima mu gihe utaba ufite nta gishoro kindi wabona n'uwaguha amafaranga udafite ubuzima ntabwo wayabyaza umusaruro icya mbere ni ubuzima ubuzima rero bw'abantu bari mu biyobyabwenge ubuzima bw'abantu bari mu buraya bashobora kugira ibyago nk'ibyo yavuze byo kwanduramo ubuzima bw'umwana uri mu muhanda muri rigore ubuzima buriya bubi bwose tubona buteye impungenge buteye n'ibibazo ku buzima bwe atarakira biriya nta n'ubwo byakoroha ko ajya kwizigamira ntabwo yajya mu itsinda ryizigamira kuko afite ibibazo bindi bikomeye cyane bitamuha amahirwe yo kujya muri ibyo ibyo rero turifuza gukora imikoranire imeze nk'iyi tugahurira hamwe pasiteri akavuga ijambo ry'imana tukaba kumwe n'izindi nzego zaba z'umutekano n'izindi nzego zose namwe abafatanyabikorwa itangazamakuru tukagaragaza hari ibibazo ariko dushaka igisubizo uburyo gikemuka tukavuga ati hano hari ikibazo twabonye abana batereranywe twabonye abantu bafite ibibazo bindi byo kujya mu biyobyabwenge tubakorera iki tugaragaza ibindi byiza bashobora kujyamo kandi birahari uyu munsi rero uzaba ari ukugaragariza abantu ko bagomba kuva muri ibyo bintu bakeya bakibirimo kuko urugendo ni rurerure
turabikora kandi hari abagenda babivamo ariko nawe ni ukureba ngo nta n'umwe ugomba kubisigaramo umwe wenyine ntitugomba kumureka ariko turacyafite urenze umuki birimo ubwo rero nagira ngo nunganire umushumba nk'uko yari avuze turifuza gukomeza gufatanya nta n'ubwo bigarukiyeho turashaka kubona nyuma y'iki giterane nyuma y'imikoranire nyuma y'iki giterane twateguye icyo twagukira abantu arabazakizwa bava mu byaha nk'uko umushumba aza bafite iyo misiyo yo kubikora ariko n'abazakizwa bava muri ibyo ubuyobozi bukabakangurira kujya ubuyobozi bw'umurenge bukabakangurira kujya mu bindi bizima turifuza ko nyuma y'icyo giterane tuzabwira n'umwanya wo kugira n'abanafatanya kuko dukorana AAA hari n'izindi nzego turi gushaka gukorana nazo tugakurikirana n'abo bantu none umuntu yari mu bibazo arigishijwe abashe kubivamo araherekezwa ate kugira ngo atazabigaruka icyo gihe ubufatanye bwa ADP by'umwihariko ya Remera n'umurenge wa Remera ni ukugira ngo dukurikirane uriya muturage icyo umwe wese ashoboye ariko kongera gusubira mu byo yahozemo kandi ibyo dufite ubuhamya dufite abantu bagiye baba mu buzima nk'ubwo babuvuyemo bateye imbere bameze neza barimo n'abapasiteri barimo n'abakozi bakora indi mirimo itandukanye batunze nicyo dushaka kugira imikoranire imeze gutyo kandi twese nidufatanya tuzakomeza twubakira igihugu twese twifuza murakoze cyane niba hari ikibazo cyangwa icyo mwakwifuza gusobanuza turafungura umwanya w'ibibazo no kutwakira ibibazo nshikagarire hano kuri fifi murakoze neza fifi muratirike na radiyo disi ushaka kubaza ikibazo bw'umurenge hari ibibazo by'uburaya n'ibindi bibazo byose turimo kubona byugarije abanyarwanda cyangwa abaturage b'u Rwanda muri rusange by'umwihariko muri uwo murenge murimo kuki mwahisemo iki gihe kandi n'ubundi icyo kibazo cyari gisanzwe hasi bamwe mwaba barakerewe umwenda bukaba noneho gutabara harimo n'abandi banambuye sida mu gihugu kuko banahari hanyuma nk'umurenge n'adepera yabitekereje babibabwira mwebwe mwari musanzwe mupanga iki kuri kino kibazo ntidukoraho iki nk'umurenge atari no gufatanya n'amadini murakoze sinzi niba tuba twakira nka bitatu mugasubiza rimwe nta kibazo murakoze igihe ku kibazo guteza ikibazo umuyobozi w'umurenge hari turagira ngo tubwire impamvu imaze kugerwaho muri ibi bibazo bijyanye no kugarura mu buzima muri gahunda za leta babaswa n'uburayi cyangwa se ibiyobyabwenge kuko hari izindi minisiteri cyangwa se andi matorero yagiye akora niba nabyita ubukangurambaga cyangwa se kubwiriza hari resitoromu hari adeperi si ubwa mbere bikoze mubona umusaruro ari uwuhe hanyuma ikindi mwakomeje ku bibazo by'abana kuko baba bashobora kugira imyumvire yo gutwara abana gusubiza abana ku mashuri gukomeza ibibazo by'ubujura ndetse n'abana bakuramo inda bajya ngo buzure ishusho muri uyu murenge by'umwihariko muri kino gice cya Nyarugenge cyangwa se ahazwi nko mu Migina batubwire bihagaze bite abana batarajya ku ishuri ubu ngubu drop out bihagaze bite munatubwire byibuze ntabwo mubivuga na polisi ariko mutubwire nk'ibyaha byiganje cyane kandi n'umusaruro muteza kuri kino giterane ikindi kibazo ndabaza pasiteri kanazi kubera iki mukoze kino giterane kuganira ibyo biyobyabwenge gusa ni ikintu cyari kibaye ku mutima se bizagarukira aho ngaho dufite n'ahandi tujya twumva hirya no hino muri uyu murenge hari ibibazo nk'ibyo ngibyo bijyanye no kuba hari ibibazo by'uburaya n'iki ariko murafashe iki murakoze byitwa christian bayisenga umuyobozi wa tv na radiyo atlantike mbere na mbere ndabanza kubashimira ku gitekerezo cyiza mwagize kuko urubyiruko rurugarijwe cyane kandi nta rubyiruko na gihugu cy'ejo hazaza nta n'itorero ry'ejo hazaza ku bufatanye rero bw'inzego bwite za leta baba n'imiryango ishingiye ku myemerere cyangwa amatorero n'amadini ni igikorwa cyiza cyane wasangaga hari aho badahuza imvugo rimwe na rimwe ariko kuba mwafatanyije bizatanga umusaruro ukomeye cyane
ikibazo cya mbere ndahera ku munyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Remera. Ikibazo gihagaze gute mu murenge wa Remera? Tujya twumva amakuru agenda avuga bavuga ko nyuma y'umurenge wa Nyamirambo umurenge wa Remera naho hari abakoresha ibiyobyabwenge benshi, hari inzererezi zirinda zitateganyijwe nyinshi cyane. Tubwire iki kibazo gihagaze gute magingo aya ngaya. Ikindi cya kabiri dufite abafatanyabikorwa benshi nk'umurenge wa Remera. Kuki mwahisemo gukora na ADEPR? Ni iki mwabonye cyangwa ni ubuhe bufasha budasanzwe mubona ADEPR izaba? Murakoze. Ikindi kibazo ndakibaza umuyobozi wa ADEPR Paruwasi ya Remera. Hari ibibazo biherutse kuba muri ADEPR. Abantu benshi habari abadasenga batazi iby'umwuka, yemwe na bamwe mu basenga n'abayobozi bwite mu nzego za Leta bakabona amatorero nkaje kunyunyuza abaturage n'abakristu bamatora kubaka amaturo n'ibya cumi, ariko ubuyobozi bucya muri manda yaje turi kubona mu gushyira imbaraga cyane mu kwegera abaturage, turi kubona ubuyobozi bukuru namwe mugendera mu murongo wabwo muri kujya mu bice bitandukanye by'igihugu kureba abana batanye amashuri bongera basubizamo gufasha abana kuva mu biyobyabwenge. Ese ni umurongo mwahawe w'itorero? Iki giterane mugitegura ni umuyobozi n'umuyobozi mukuru w'itorero bwabahaye zino nshingano? Ese ni iki mwabwira noneho abakristu bazaba ari hariya? Hari igihe bumva bashobora kumva ngo ni igiterane ngo baje kudukuramo amaturo n'ibyacumi nk'uko byasanzwe. Ni ubuhe butumwa mubaha? Icyo ni ikibazo cya mbere. Icya kabiri, abajene kenshi bamwe bakoresha ibiyobyabwenge nubwo no mu bantu bakuru byagezemo bafite uburyo bwabo bwirizwa, bisaba ko muzana amakorali, abapasiteri bakunzwe na gahunda nyine ziryoheye urubyiruko. Hari abahari abo bahanzi, hari n'abapasiteri mutubwire. Murakoze. Reka ntangire ngira ngo nige babaje imbere kandi byinshi. Uwabaje imbere yavuze ngo kuki twahisemo iki gihe? Ntabwo nagira ngo nsubize mvuge ko ntabwo ari cyo gihe cya mbere. Turakomeje. Igeza bikomezaho sinibutse izina ariko yavuga ngo Musaro ndagisubiza Grace Room Ministries twakoranye igikorwa kimeze nk'iki hamwe mike. Nta nubwo ari kuri Grace Room twatangiriye. Twari twanakoze n'ibindi mbere dufatanya n'abandi bafatanyabikorwa. Si iki gihe dutangiye ariko nta nubwo ari n'iki gihe dusoreje. ADEPR turashaka gukorana, ndaza no gusubiza ku byo mwabaje nyine kukira ADEPR twahisemo gukorana. Ubundi dufite ihuriro ry'amadini n'amatorero mu murenge wa Remera, ndetse turi muri JAF natwe nk'uko muhizi y'akarere mu mikoranire y'abafatanyabikorwa. Ariko muri iki gihe nasubizaga cya mbere ko na mbere twabikoze dukorana n'abandi bafatanyabikorwa, ariko noneho muri iki gihe kuki twabihisemo? Twatekereje ko noneho amashuri aratangiye nubwo tukiri mu gihembwe cya mbere nyine kimaze kugira amezi make yatambutse, nicyo gihe cyiza ahubwo cyo gukora cyane tureba ngo nta mwana waba wavuye mu ishuri. Buriya umwana kugira ngo ave mu ishuri ni gake yavamo mu bihembwe bya nyuma, ni gake. Abenshi kujya bavamo tuto muri akazi ka buri munsi bavamo mu gihembwe cya mbere gute, kuko nyine ni ibintu baba bamujyanamo wenda wa mwana ufite ibibazo byo kuba ataringira amahirwe yo kugira ngo umukundisha ishuri umukurikirane, akenshi bikunze kuba mu gihembwe cya mbere. Mu biganiro twari kugirana n'abayobozi barimo n'umuyobozi wa ADEPR muri uyu murenge twavuze ngo reka dufatirane noneho mu gihe twatangiye, kuko Grace Room Ministries twakoranye mbere y'uko ishuri ritangira. Tuvuga ngo reka dukorane amashuri ataratangira tubanze turebe ibibazo birimo ni ibihe, turabyiga turabireba turatangira. Ndaza kubaha n'icyo bamwe babajije kijyanye na n'umusaruro ugenderwa. Ubu hari abana basubije mu ishuri, ubu hari abantu barimo gukurikiranwa na Grace Room Ministries duhereye ku byo twakoranye, bakurikiranirwa hafi kureba ibibazo bari bafite n'urugendo. Umuntu wari ugize imyaka ibiri cyangwa itatu cyangwa inarenga n'iyo ari mu bibazo nk'ibyo
nabyo ntabwo wahita ugikemura mu munsi cyangwa mu minsi. Guhitamo rero kongera nyuma y'uko twatekereje na classroom imbere y'amashuri, none mu gihembwe cya mbere reka dukorane na ADP. Turebe ADP murabizi ko ni itorero rifite abayoboke benshi. Kugira ngo ubone umuntu n'uwo yabwo yaba ari mu bindi bitatumaza muri ADP bimutwara, ndavuga byaba ibyo byo byabonye n'ibindi, ariko afite umuntu kibuze uwo muri ADP yumva ko yamufashaga. Ushaka rero muri iki gihembwe by'umwihariko ku bana, ariko noneho gutekereza ADP ubushobozi ifite atari ubushobozi tuvuga ngo bw'amafaranga n'ibindi, ubushobozi bwo kugera ku bantu benshi kugira ngo dukorane tubashe gukemura icyo kibazo. Ubu rero si ubwa mbere, si n'ubwa nyuma, ariko muri iki gihe nshaka gusobanura kugira ngo turebe ko hatagira umwana wongera gusubira mu ishuri, ndetse wongera kuva mu ishuri, abagomba gusubira mu ishuri nabo batara. Dushobora gutekereza kuri uyu munsi ko twagerageje kugira ngo bose basubire mu ishuri, uwaba yiga avamo yiga avamo, noneho dushyiremo imbaraga zo kureba ngo ni gute aza kumenyera ntiyongere kurita. Hari icyo yabajije ko ari ADP yabitekereje cyangwa ari umurenge. Buri gihe igitekerezo ntabwo kivuka mu bantu babiri cyangwa benshi. Aho ngaho ngiye kuvuga ngo ni ADP cyangwa ni umurenge, duhora dukorana inama. Twakoranye inama bisanzwe yo gutekereza ngo ikibazo giteye igite dushobora gukemura ibibazo. Muri bya biganiro havamo ko twakora uburyo bw'igiterane buzagira na meze bidakompanya nk'uko nabivuze, yo gukomeza kureba ibibazo twakemuye. Turabiherekeza tubikemure burundu tubirambe. Ni igitekerezo rero cy'ubufatanye bw'umurenge na ADPR, ntabwo ari urwego rumwe gusa. Hari uwabajije ibimaze kugerwaho, ubwo nari nshubije ibyo umunyamakuru wa TV10, ariko nkomeje ibimaze kugerwaho. Mu by'ukuri turebye ibibazo byabaga by'abana babaga bari aha ngaha ku mihanda batiga mu myaka yashize, n'imbaraga abantu bashyizemo inzego zose barafatanyabikorwa n'inzego z'ubuyobozi, n'itangazamakuru rigaragaza ibibazo bigomba gukemuka byagaragazwa bikakemurwa, ntabwo bimeze nk'uyu munsi. Bivuze ngo iyo ni impact ya mbere. Unamanutse no muri karitsiye tugiye gukoreramo ya Nyabisindu ukareba uko byari bimeze mu myaka nk'ibiri cyangwa itatu ishize, ni nabwo abantu bagiye bahuza imbaraga cyane cyane nubwo bisanzwe bikorwa. Biragaragara ugiye no ku muhanda ushobora kugira icyo ukabona umwana wenda yavuye ku ishuri abasha kugaragara ku muhanda, ariko icyo gihe byibuze yagiyeyo mufite ku ishuri ariyo ari kwiga, ashobora kuba agarutse rimwe mukaba mwamukurikirana. Ikigaragara kirimo rwose turanagenda no kureba abana bari bariho batiga ariko uyu munsi bakaba bari mu ishuri, akaguha ubuhamya ko yiga kandi yagumye. Grace Room Ministries nk'uko mwabajije twarakoranye kandi ifite amatsinda irimo gukurikirana, ku buryo yaremye amatsinda ari muri Nyabisindu mu bantu bafite ibibazo binyuranye. Isura buri minsi iri mu cyumweru iza ikaganira nabo. Hari abantu abakozi cyane cyane b'urubyiruko bakorera muri Grace Room kugeza no ku muyobozi mukuru basura abo bantu buri gihe. Babyise ko ari operasiyo bise iziringe. Iziringe ni ukuvuga ni ukwiziringa ku kintu kiza gikemutse byanze bikunze. Nta bintu byo kurekura ngo ubwo mwakoze igiterane rimwe ngo birangirira. Oya, operasiyo yitwa iziringe n'ubu turimo gukorana muri iriya karitsiye kandi abo bantu barahari bafite n'amazina yabo, dukomeza tubasura ku buryo bizagenda bitanga ibisubizo. Hari uwabajije ishusho ndashaka kubisanisha n'icyo yavugaga mbere. Hari ikintu kigaragara kinini cyane, abana kuba tutakibabona ku muhanda bangana n'abo twabonaga, abana kuba barimo kwiga, abana kuba Grace Room ndayigaruka kuko rero twatangiranye AAN turimo gukorana, hari Adventist Church ubu ADP tugiye gukomezanya, baguriye abana ibikoresho batari babifite bajye ku ishuri, barahari muri Remera Gatolika hano, barahari muri Groupe Scolaire ya Remera, hari n'abandi babiguriye biga ahandi bamwe bari muri za Intera. Ibyo biraduha isura nziza y'ibigenda bihinduka kandi bitanga umusaruro. Hari uwabajije ibyaha byiganjemo
anabaza n'umusaruro twitezemo mu byukuri bavuga ko nta byari hariya babiri byahabirahari hari abantu bakishora mu biyobyabwenge hari abantu bakishora mu buraya hari abantu bagi kandi niyo wakoze ibyo iyo wishoye mu biyobyabwenge ubwo icyaha cyo gukubita no gukomeretsa kiba kiri hafi aho ngaho uko umuntu wafashe ibiyobyabwenge gufata ku ngufu byamwe ni ibintu byihuta ahubwo atabikoze niho watanga gukubita agakomeretsa uwanyoye inzoga agasinda uwagiye mu buraya gutaha atakomeretse nabyo ni gake ubu rero umusaruro twiteze ni uko tubona bigabanuka ngira ngo wari ugeze kuvuga ashaka kugereranya wenda imirenge nibyo imirenge nanone iri mu mujyi rwagati ifite ahantu usanga hari ahahurira abantu benshi haramutse usanze hari n'imyubakire yahagiye mbere mu buryo itubahirije ibintu bigenderwaho mu gishushanyo mbonera byanze bikunze usanga hajemo ibyo bibazo ibyo bibazo rero umusaruro dutekereza ugomba kuvamo amahirwe tunafite noneho nyabisindo yo mu minsi mike iranga kuba ifite imihanda igiye gutangira gukorwamo ibyo nabyo bizafasha kugenda ibibazo bikemuka ariko urebye umusaruro twiteze ni uko tutongera kubona abana bari ku muhanda batagiye kwiga noneho tukarenga kuba ari grace room gusa tukarenga kuba ari aa gusa tukaba turi kumwe na ADP icyo gihe ifite amatsinda yayo ubu twumvikanye ubushize mu nama twakoze ko tugiye gushaka ofisi hari urubyiruko rwa ADP rukagira uruhare rwo gukurikirana ayo matsinda tureba ngo uyu muntu yahoze mu biyobyabwenge twamukuyeyo kuko burundu ni ubu ni umusaruro twifuza ibibazo hari uwabaje ku bibazo bihagaze gite mu by'ukuri ndasubiza nk'uko nabivuga mbere ntabwo tumeze nka mbere hari ibyagabanutse byinshi cyane bigaragara ariko ntiturabirangura burundu niyo mpamvu tugomba gukomeza kandi uwo ari we wese atagize umukurikirana ngo amufashe ashobora kugaruka agasubira mu bindi niyo mpamvu tugomba gukomeza gufatanya nta nubwo tugarukira hafi ntabwo ari ADP rero niyo uko nabivuze ariko kandi no gukorana na ADP ntabwo twahisemo gukorana na ADP uyu munsi w'iki giterekero ADP dukorana nayo tubana nayo tujya dukorana buri gihe uyu munsi twakoze igiterane ni nk'abantu babana mu bikorwa byose noneho umunsi umwe ukababwira uti kuki uyu munsi mwakoze ubusabane hamwe wenda ni ubusabane budasanzwe gusa ntabwo urugero rw'ubusabane ariko ADP turakorana umunsi ku wundi ADP dukorana n'inzego ADP yishyurira abaturage mitiweli batishoboye birumvikana ADP ifasha abaturage batishoboye kwishyura abana amashuri ADP ifasha abaturage bafite ibibazo byo kuva mu biyobyabwenge ikabana nabo ikabafasha kugeza abaye pasiteri rwose dufite ingero n'ahantu hatandukanye ibyo rero ntitwahisemo gukorana nayo umunsi dusanzwe dukorana ariko noneho turashaka gukorana nayo nk'uko nagiye mbisobanura kuko ni inshingano zayo kuri statistike rero mwarimu abajije ubu byonyine duhereye ejo bundi dukorana na grace room abana 21 babonye ishuri babonye ibikoresho bibasubiza kwiga dufite ripoti zabo hariya ripoti n'umushatsi twazayibakorera basubiye ku ishuri batigaga cyangwa bamwe muri bo barigaga ariko biga bigoye kubera ibikoresho bavuka mu miryango idafite ubushobozi buhagije ubu ni umusaruro dufite imibare y'abantu ubushize dukorana kiriya giterane nabo bavuye barenga 35 bakijijwe bavuga ko bavuye mu bintu by'ibyaha mu buraya mu biyobyabwenge ubu barimo gukurikiranwa na grace room ministries kugira ngo batongere gusubira inyuma bakajya muri ibyo bibahungabanyiriza ubuzima bwabo kandi turakomeje turashaka kujya ku rwego rwo kubabumbira mu matsinda noneho umuntu yari mu buraya umuntu yari mu biyobyabwenge mugize imana abivuyemo aracyafite ibibazo by'ubushobozi ubu noneho nababwiye ko tugiye gukorana na AR kugira ngo niba mushumba n'undi pasiteri yari ibyo yakoze AR muzi ufite porogaramu yo kubumbira abantu mu matsinda ikabaha ubushobozi ikabaha uburyo amafaranga make baheraho bakibumbira mu matsinda nabo bakagenda bishakamo ibindi bisubizo ubu noneho ni ukuvuga ngo ADP yakoze igize icyo ukoze igize abikurikirana AA ziyemo bibumbiye mu matsinda umuntu atangiye kwifasha ku buryo uzasanga ari umucuruzi
ugasanga akora nibindi biteze niba ntibeshye ibibazo mwarimo abajegeje kubicamo hari imwe wabonaga byenda gusa naho bisa n'umuntu ugiye bisubiza wowe ndashubije bisutse sana subiza bibiri bisubiza mu byo umwe ko byenda gusa ariko ibibazo bihari twese dufatanye tubikemure kandi niyo ntego yacu nk'abayobozi nagira ngo wenda umushumba hari ibyo mwamubaje by'umwihariko aho ngaho nta niwe wabyisubiza murakoze cyane reka nanjye nsubize ku bijyanye n'ibyo bambajije mu byo bambajije mwambajije ku bijyanye niba ari ko dushobora kuba twarabihisemo kujya gukorera igiterane hariya mu by'ukuri umuyobozi w'umurenge ndaniye bivuzeho cyane ariko yaje kuyobora uyu murenge wa Remera aza njyewe nyobora iyi paruwase ya Remera hanyuma aratwakira twari abayobozi baturutse mu matorero atandukanye akorera hari umurenge wa Remera aratwibwira aratwakira tuganira nawe nyuma yaho rero turimo tuganira kubera ko nanjye ubwanjye ngeze hano ngeze Nyabisindu narebye ukuntu hameze mpita mbona ko hari ikibazo nza kubaza amakuru yaho kubera ko bafite amakuru menshi aruta yacu nuko arayambwira nuko turaganira twumvikana ko tugomba kuhakora igiterane ku ruhande rwanjye nk'uko nabivuze bo baba bafite ubutumwa nyine bwo kubona umuntu ahinduka ibyerekeranye no kujya mu ijuru yenda muri bo harimo abantu ndabizi bakijijwe baba babyitayeho ariko twebwe ubundi ikintu kibanza kuri njye kuba yaranyemereye icya mbere gukorera igiterane hanze mu kibuga kuri njye nahise numva nishimye cyane kubera ko kuva kera kose itorero ryacu rya ADPR ryakunda gukora ibintu byitwa amavuna gukorera ibiterane mu kibuga ariko uyu munsi wa none aho hazi ikibazo ngo cyo gusa hazi ikibazo cyo gusakuriza abaturage n'ibibuga ukabona bisa nk'aho ari ntabyo nyine urumva risa nk'aho byagoranye mo gake kubona rero umurenge utubwira atari ko kuri aya masaha bishobora kwihanganirwa byashoboka mukaza hano ku kibuga iruhande rw'abaturage bameze kuriya barimo bamwe mu bare utari mutoya satani yagize imbata kuri nubwo bataba babizi ko satani yabagize imbata unayimubwiye atari yakizwa mushobora kujya impaka kuri njyewe numvise ari ibyishimo byinshi numvise bifashije gusohoza inshingano Yesu yadusigiye ari nayo ADPR igenderaho yo muri Matayo 28:28 umurongo wa 16 kugeza kwa 20 aho Yesu yavuze ngo nahawe ubutware bwose mu ijuru no mu isi nuko mugende mu mahanga yose muhindure abantu abigishwa banjye mubigisha kwitondera ibyo nababwiye byose kandi nzaba mu isi yose kugeza ku mperuka y'isi njyewe rero numvise ubuyobozi bubinyemereye kandi tunafatanya numvise ngende mu nshingano ndi gusoza inshingano Yesu yampaye kandi iyo nkoze icyo ndi gusabwa n'Imana numva binejeje kubera ko nakoze mu by'ukuri icy'Imana yansabye gukora icyo rero kiranshimisha kiranajyana no kuvuga ngo mbese ni umurongo mwahawe n'ubuyobozi bw'itorero yenda bushyashya mu by'ukuri ikintu cyo guhindura abantu cyo ni inshingano twahawe n'umwami wacu Yesu Kristo ariko noneho iyo tugiye ku bintu byerekeranye no kurwanya inda zitateganijwe tukajya ku kintu cyitwa ubuzererezi tukajya ku kintu cyitwa uburaya tukajya ku kintu cyitwa kurwanya ibiyobyabwenge icya mbere uwo ni umurongo w'igihugu cyashyizeho uwo murongo wo kugira ngo ibyo bintu bicike kubera ko biri kwangiza urubyiruko kandi aribo bayobozi b'ejo b'igihugu biri kwangiza abana aribo bayobozi b'ejo b'igihugu aribo bakozi b'ejo b'igihugu birumvikana ko igihugu cyarangira kubera ko ubuyobozi bwacu rero butureberera kure utureberera bukareba kure uwo murongo bawushyiraho barahaguruka ibyo rero ntabwo ubuyobozi bw'igihugu bashyiraho umurongo twese dukorera mu gihugu kandi dusanzwe dufatanya n'igihugu twagombaga gufatanya n'igihugu ikindi itorero ryacu nubwo ntari umuvugizi waryo ntarivugira ariko naryo ubwaryo uwo murongo nyine barawuduhaye nk'uko ari umurongo duhabwa n'igihugu ariko noneho iki Kinyabisindu ntabwo bakigutegetse nk'uko mwabivuze ntabwo bakigutegetse ahubwo wowe ahantu ukorera uri ibibazo bihari nk'umuntu bahatumye mbamuhagarariye umushumba uyoboye umujyi wa Kigali cyangwa se ururembo rwa Kigali mbamuhagarariye hano umushumba mukuru wa ADP noneho aho ndi ndeba ibibazo bihari narangiza nkavugana nabo ibi byose barabizi ibyo tugiye gukora barabizi
twarabivuganye biri mu murongo w'itorero biri mu butumwa Imana yaduhaye biri mu butumwa itorero ryaduhaye biri mu butumwa igihugu cyacu biri mu murongo w'igihugu cyacu kandi twese turabaye bene igihugu tugomba gukora icyo rero ni ikintu gikomeye cyane kandi nkuko mwana bivuze ntabwo kino cyanye kino kintu cyanye bisindu ntabwo kiri burangirire hano hari umuryango yakunze kubivuga witwa AAA ukorana n'amatorero ntabwo ari itorero AAA ni umuryango wivuga butumwa ariko utari itorero bagira urusengero bagira amateraniro ariko bafite ukuntu bakorana n'amatorero bagakorana n'inzego za leta muri izo gahunda zo kuvana abantu mu bukene kubohora abantu mu bukene ariko no kubabwira Yesu nyuma y'aha ngaha rero babona umutwaro uremereye ushobora kubwiriza umwe akihana uburaya bigasaba yuko umufasha kubera ko ari umukene wajya kubona ko abantu bafite abantu icyenda hari igihe usanga ari umutwaro uremereye kujya kuwikorera umwe ari ibintu bigoye bigasaba yuko mufatanya n'abandi kugira ngo umutwaro mu wikore kubera ko ntabwo kino gikorwa kizarangira kwa gatandatu tuzabwiriza haboneka abantu tubandike tumenye adresse hanyuma tuzabakurikirane tumenye ibibazo bafite ibyo ni ibintu tuzakora afite ikibazo cya mitiweli ese afite ikibazo cyo gusubira ku ishuri umwana yataye ishuri n'ibindi bibazo bakeneye kugerwaho inama ntabwo ari kigo kizarangira kwa gatandatu kubera ko impungu dushinzwe hari uguhindura ubuzima bw'abantu niba ari ugiye guhindura ubuzima bw'abantu ntabwo wahindura ubuzima bw'abantu mu giterane kizamara amasaha ane cyangwa se amasaha atatu n'igice hanyuma hari uwambajije ku bijyanye no kuvuga ngo mbese uburyo buzakoreshwa kugira ngo abantu bashobore kwitabira cyangwa se igiterane gitange umusaruro mu by'ukuri ADEPR ni itorero rinini yenda umurenge wabivuzeho bafatanya n'abandi bazi n'abandi igihe bamara ADEPR nsi rya ADEPR ADEPR ni itorero rinini ryakoze kuva kera rimaze imyaka 80 na mu gihugu cy'u Rwanda ririmo impano zitandukanye rero muri kiriya gitaramo icya mbere kizaba ni uko tuzaba dufite amakorali aririmba neza umuziki ku kintu cyitwa umuziki kumva tuzacuranga dukubita ingoma ku kintu cyitwa umuziki abajeni abantu bose nta muntu udakunda umuziki noneho umuziki w'ubuntu murabizi ko ari n'igihe abantu bishyura bakajya kumva umuziki w'ubuntu ni ikintu gikomeye hanyuma ikindi kintu gikurikiyeho tuzaba dufite umuhanzi abantu bakunda cyane witwa Alexis Dusabe abantu baramukunda cyane azaba hari mu muhanzi twaravuganye azaba hari uwo nawe iyo muvuze hari abantu benshi baza kubera ko azaririmba kandi arimo arabyitegura arimo ararepeta azaririmba neza twavuganye ko ikintu cyose tuzakora kwa gatandatu tuzagishyiramo imbaraga hari dufite umupasiteri wahoze ari inzererezi barabitwaga kera abantu uwo niwe uzigisha ni ukuvuga ngo niba ugiye kubwiriza ahantu ugomba gutwara umuntu wo muri iyo sitiri wo muri ubwo buryo ushobora kuvugana nabo iyo mvugo akaba ashobora kuyumva ariko urumva ni ya mirimo nyimitorero rikora ni ya mirimo imana ikora kugira ngo umuntu ave mu buzererezi agere ku rwego rw'uko aba pasitori aba ari ikintu gikomeye noneho agere ku rwego rw'uko avugana n'abantu bijyanye n'aho yabaga ikindi mwavuzeho ni mu mikino nibyo uru rusengero rwa Remera rwubatse mu mikino turakora ivugabutumwa nyine mu migina kandi mu migina hamenyekanye cyane ku kintu cyitwa uburaya ngira ngo abantu benshi bahazi ku kintu cyitwa uburaya hano rero burya mu rusengero rw'i Remera tugiramo abakozi b'imana twakuye hano mu migina bakijijwe kwa gatandatu rero umwe muri abo ngabo bari indaya hano mu migina azatanga ubuhamya urumva rero azatanga ubuhamya avuga ukuntu yakoraga uburaya hano mu migina avuga ukuntu yakijijwe avuga ukuntu yahindutse avuga imbaraga z'imana ukuntu imbaraga z'imana zihindura umuntu akaba umuturage muzima akava mu kajagari k'ubuzima yarangiza akaba umuntu muzima uwo nawe kwa gatandatu tuzaba turi kumwe nawe atange ubuhamya ikindi mwavuze cyo gushaka amaturo n'icyacu mu by'ukuri yenda hari abantu badusebya bitewe n'abantu muri twe bagenda bitwara nabi yuko twaka abantu amaturo n'icyacu ni kubanyunyuza mu by'ukuri nta muntu twaka amaturo n'icyacumi abantu bayazana ku bushake bwabo kugira ngo n'imirimo yo mu rusengero nayo ibashe gukorwa ariko nta n'umuntu tunabihatira yemewe bayazana ushoboye kubyumva gusobanukirwa iby'itorero rikora n'ibyo byose iyo contribution cyangwa se uwo musanzu we arawuzana ariko nta muntu dushobora kubihanira ko atawuzanye nta n'umuntu dushobora kubigayira ariko umuntu ku giti cye bitewe n'ukuntu ayoborwa n'imana n'umwuka wera awuzana ku giti cye n'umusanzu azana ku giti cye sintekereza ko rero ngiye nkuye n'umuntu mu nzira nkamufasha ibyo hari umuntu wabimanira cyangwa nkingagire cyangwa se nkavuga ni wowe ibikorwa ukora ni byiza ndagushyigikiye mvuze ngo dividende ni nka 100,000 cyangwa se miliyoni bitewe n'uko akazi ukora ari keza ubu se ninde muntu wampana cyangwa se isibotivi ndumva nayumvise isibotivi ni nka 100,000 ninde muntu ushobora kumpana ngo nahaye 100,000 isibotivi
sintekereza ko ari n'amakosa mba nkoze twero mu itorero n'icyo dukora kandi ntabwo rwose dushyira imbere ikintu cyo kwaka abantu amafaranga n'ubwo ari abantu babikora ariko none ho kuwa gatandatu hazakubuki kuwa gatandatu n'amatoro tuzaka mu giterane nta n'icyacumi tuzaka mu giterane ariko tuzaka iki abantu bazaba bahari bishoboye icyo tuzaka inkunga ya mitiwe ariko nayo izafasha abo bantu bazihana n'imiryango yabo batishoboye twongera batishoboye tuzakora n'umurenge umurenge ufite liste uzabo bantu inkunga izaboneka tuzaka inkunga gusa kuko urabona tuzakora igiterane haza nk'abantu bishoboye n'abantu batishoboye so ku bantu bishoboye rero tuzabashishikariza kugira ngo bahite batanga inkunga yo kugira ngo duhashe kwishyurira mitiwe abantu batishoboye batazifite n'icyo gusa tuzakora ntituzane yatwara tuzajya turehereza umurenge wishyurira mu bantu ni uko ibintu bizagenda yego ndumva hari byagije gusubiza umurenge nawo uzahita uyashyira kuri konti y'abatishoboye ayo batishoboye ok ndabona ibibazo bya nyuma y'iyi sesheni ya nyuma turasakurwa dusoze bakeya katwihutisha urakoze utwana kuri navuze ko nkorera ibendera cumi na bibiri na gatatu two mu ushobora kubaza executive w'umurenge umunsi turimo turavuga ikibazo cy'indaya nyamusindo ariko sinzi niba mujya cyangwa se mwari mwagira amahirwe yo gutemberera mu gisimenti nijoro bavuga yuko aho hakorerwa uburaya buri ku mugaragaro kandi binagezweho sinzi niba mwari mwahagera ngo mutubwire niba muri gutekereza nyamusindo yenda hari uburyo muri gutekereza no mu gisimenti cyangwa se n'ibi byo mu gisimenti byemerewe ngo tubirenzeho amaso yitwa Sami Celeste na izina rya Kigali Today nahita baza ikibazo ibibazo mfite kimwe ndakibaza pastor ariko ndahera ku nyamabanga nshingwabikorwa umurenge wa Remera mwakomeje muvuga ko ibibazo byagabanyutse hari abantu 21 basubijwe mu ishuri hari abantu barenga 35 bakijijwe bava muri ibyo ngibyo bari barimo imibare nagaragaje ariko ndashaka kumenya specifically nk'ubu kugeza ubu ngubu hari impamvu yatumye hatorama igice uzajya gukoreramo cyangwa imisindo imibare y'aho ngaho ihagaze ite kuvuga ngo hari ikibazo kingana gutya yenda ibyerekeranye n'ibiyobyabwenge muri nyamusindo bihagaze gutya kugira ngo tumenye ngo nyuma y'igiterane imibare izaba yagabanyutse kuri uru rwego hanyuma ikindi mbaza ariko mbariza mugenzi wanjye kubera ko yari yabajije kare mu bazatumirwa harimo na Alexis Dusabe afite ikibazo kivuga ngo kubera iki target ari urubyiruko ariko mukaba mwaragisemo gutumira umuntu mukuru ntabwo ashobora kuba akundwa n'abakuru akazaba impungenge z'uko urubyiruko rutamwiyumvamo urakoze urakoze nitwa Jandeho jandeho.com ndahera kuri pasiteri ni byiza ko mwatumiye Theogene yahoze mu biyobyabwenge n'ubuzererezi nk'uko mwabivuze ariko nibaza ariya makorari yandi mwatumiyeyo mwagendeye ku kiba ariyo harimo baririmbyi bamaze mu biyobyabwenge Gitifu ndamubaza mukurikije imibare mufite y'abantu bari muri ibi ubuzererezi n'ibyo byarindwi ejo bundi mwakoranye na Grace Romo umuje muri ADEPR ejo n'izayo n'ejo bundi gutyo gutyo restoration imibare mufite y'abari muri ibi bintu irangana gutya ikindi tageti ni iyihe yifuza ko byagabanuka ku ruhe rwego mu gihe kingana gute kugira ngo wenda nibyo nabyo tujye tureba ko hari ikintu kiri gukorwa cyiza akandi ka nyuma nakuba mushumba ari muretse kuvugwa ahangaha mu mujyana umwaka ushize nari mu ntangiro y'uko mwasohoye Pastor Masumboko bivugwa ko yasohowe mushimuswe yakubaba ndagira ngo mutubwize ukuri mukure igihu kuri ayo makuru
mwara mushimuse uko arasohoka hari habaye iki kugira ngo n'abandi bashobora n'abavuga ubutumwa ni byiza ko bagira umurongo bakoreramo kandi na media uburyo dufata ibintu byavuzwe ariko ntabwo tubihugure ahubwo tuba tugira ngo tugiye kuri source y'ukuri umunyamakuru murakoze yamba yasize kugira ngo tusoze ego ibibazo murakoze cyane kubaza nyuma niko bigenda byinshi baba babibajije kimwe na bifite bakibaje bidapfa bazi ikindi kimwe nikoshoboye kugirango umunyamakuru w'iyobokamana TV online na iyobokamana.rw ikibazo kubaza nakibariza abanywi b'ibiyobyabwenge nyuma y'igiterane cya Kisumu hari umwana umwe twahuye nanagiye mu mburo yari sindu arambwira ati njyewe nanze kwiharana nagize ubwoba bwa polisi aravuze ati polisi ishobora guhita inta muri yombi bitewe n'uburyo nawe yumugira ubwinshi n'uburyo ngaragara ati ni ukubanza kumenya niba ubuyobozi buduhasira yuko umuntu wihariye mu giterane gutyo niyo yaba yarakoze ibyaha bimeze gute babita bibyarana mu isi y'umwuka ariko polisi bihagaze hariya ntacyo biratwara umuntu nabo nimubabwire rero kugira ngo batazajya babura kwihana wenda bitewe n'icyo ubu n'icyo nabariza ubungubu wabukwano murakoze wasubiza reka mbere murakoze cyane n'ibi bibazo nabyo biraza biri mu n'inkuru biraza gufasha mu kugira ngo dukemure n'ibibazo kuko ibibazo kubibaza bakabyumva hari ushobora kukubwira we ko ataranabizi cyangwa se yari abizi ariko abifata ko ari ibintu byoroshye mpereye ku cyakisimenti hari icyo yabaye nk'uteka urwenya ngo uburaya ngo ugezweho ubwa kera n'ubugezweho nta buraya bugezweho nta n'ubwa kera nta n'uburi hariya buraya bugezweho nk'uko abantu babivuga yaranavuze ngo se mwongere amahirwe yo kuhagera mpajye muri iki n'ejo ku wa gatanu nzajyayo nta kazi turakurikirana buri munsi ariko dufatanya hariya ntabwo ari indiri y'uburaya nk'uko abantu babivuga ntabwo ari byo hariya ni ahantu ha bizinesi heriya ni ahantu h'ubucuruzi bw'abantu bafite utubare higanze utubare nubwo hari n'ibindi bicuruzwa n'ubundi bucuruzi bwakorerwa ariko ni ahantu higanze utubare ahantu ho kwidagadura abantu bagomba ibyo ari byose turi kumwe na pasiteri hano aha turi no mu rusengero ariko njyewe ntihagarariye ubuyobozi bwite bwa leta ahangaha mu murenge ushaka gufata icupa ry'akarimo ariko mu buryo bwo kubaha n'abandi batarinyoye cyangwa n'uwo barisangiye n'uwarinyoye nta sine ngo ajye kurwana cyangwa ajye guteza undi mutekano muke nta kibazo ibyo kujya mu ijuru pasiteri yabivuzeho nanjye kandi nanjye iyo mbabwira ngo bave mu biyobyabwenge kujya mu ijuru rero no kureka ibyaha uretse ibyaha nyine wahita unajya nyuma tubiba kugira ngo duruzasangayo mata n'ubuki ugapfa kureka ibyaha gusa ibindi biri otomatike aribyo nshaka kuvuga aha mu bisimenti mu by'ukuri ntabwo hari ibibazo abantu batwerera biriya bimwe biba ari ibinyuma gusa ahantu mu by'ukuri hari akabari ntawaza kuvuga ko nanone ari muri korari abantu baridagadura aho ngaho bakafata icupa ababyina bakabyina rimwe na rimwe ariko ugasanga hari n'abandi bamwe bavuga inkuru zitari zo ubu aba ari n'umwanya wo kugira ngo abanyamakuru turi kumwe abantu batangaza ibiri byo hariya umushinga wo kugira icyitwa ka free zone ahantu abantu bashobora kujya gufatira kwidagadurira wenda hari umuhanda nko Nyamirambo hakozwe na hano mu Kisimenti buriya birateganyijwe mu mujyi wa Kigali hagomba kuba abantu bakishima abantu ntabwo bagomba kuba mu buzima bwo kuvuga ngo biriwe mu kazi gusa bananiwe abantu bagende bishime baganire nta kibarogoya nta modoka zibanyura hejuru zibe ziparitse ahandi iyo zone abantu bareke kuba gusa bakwicara mu nzu ariko n'abakeneye kwicara hanze bisanzure uko babishaka ariko tuzirikana ko ibyo abantu bose bakora bagomba kubikora mu bwubahane no kubaha abandi ntabwo rero mu by'ukuri mu Kisimenti hari ibibazo twaza kugereranya n'ibyo turi kujya gushaka hariya birumvikana hashobora kuba umuntu wava n'ahandi akaza gukorera amakosa yo nk'uko yakorera ahandi uwo ntabwo tuzavuga ko ari Kisimenti uwo ni umuntu giti cye wagize ibibazo bishobora gukemurwa mu buryo bwihariye ku giti cye nicyo nasubiza kuri ibyo imibare yabajije
buriya waza kuvuga ko yafashe imibare y'abantu bafata ibiyobyabwenge cyangwa indaya ziri ahantu ngira ngo babiri kuko imibare tuba dufite nabo twafashe dukoranye n'inzego za polisi bindi n'izindi nzego iyo mibare y'ibihari tuyifite mu bitabo n'ahari yo ndakubwira ariko ntabwo uzi ufite ntabwo dufite amaburi abiri mu mufuka ntabwo umunsi ntabwo uzi uza guhura nawe ukabona ba basore kukubwira ngo amaswinge cyangwa ukabona amaso yabaye ibindi wenda yararwaye ushobora kuba yatukuye kubera yari ari mu kazi ariko hari n'abandi baba bihishe kuko arakivuze ndaza gusubiza uwabajije bwa nyuma ngo wumva ngo yakizwe ngo ari kubona abapolisi bahagaze hamwe akagira ubwoba ubundi mu by'ukuri na polisi irabivuga abaje bakaza umuntu akavuga ati ibibazo nari ndimo ndabirise nabireke keretse akongera kabisa n'uwo akagira ibyo ahungabanya n'umutekano n'abakijwe hariya ntawe akurikiranwe na polisi ngira ngo niyo nkuru rwose bayitangaza bayitangaza uzaza hariya agakizwa na polisi zabihari tuzaza turi muri abapolisi tutwaje kwakira abakizwe ngo bave mu biyobyabwenge polisi nayo ntikeneye kugenda yiruka inyuma y'umuntu uri mu biyobyabwenge igize imana bose bakavayo bakaza yababarira ikababwira ati mugende mubaye abakora ari kwa pasiteri cyangwa abadiyakoni none se abo nyine turi gutangaho ingero hari ubwo bakurikiranwa na polisi ko bakije ahubwo bagiye kubwiriza abana abafatwa bakajya mu bigo ngororamuco ntabwo polisi bafunga ahubwo irabajyana kugira ngo bagororwe bagaruke muri sosiye kugira ngo igikenewe ni ukurandura biriya ndaza no kubisubiza ku babajije ngo ese ngo turashaka kugera ku ruhe rugira ngo intego twese dufatanyije reka tube tuvuge muri zone turimo ni uko nta bisigaye ushobora kumva hari ushobora kubwira ati ibintu ko bigoye biragoye nyine yuko niko kazi dufite akazi ko gukemura ibyo bibazo bigoye imibare rero hano ntabwo ari kuvuga ngo ni imibare yabaye ejo bundi mu cyumweru twatangiranye na Grace Room Ministries twari dufite imibare y'abantu umunani twafatiye muri iriya zone bafata mu biyobyabwenge ibyo kandi ntabwo twagiye muri ripoti z'imyaka myinshi tugiye muri ya periode ya cya cyumweru operasheni zakozwemo hari abantu bafatanywe inzoga z'inkorano hari abantu bafatanywe urumogi abo bantu ni imibare yari y'icyo gihe ku buryo ugiye kuvugaho ngo imibare y'abakoresha ibiyobyabwenge bose nk'uko nari mbivuze hari n'ahandi tutageze hari n'undi ubifite tutabonye ariko biba ari sinye iyo mubonye mu byumweru bibiri mukoze akazi ahantu mugakoramo abantu umunani barimo bakoresha inzoga z'inkorano n'abakoresha ibiyobyabwenge by'urumogi uhita ubona ko aho hantu hakeneye gushyirwa imbaraga cyane kurusha ahandi tageti mwayivuze yabaje n'ikibazo cyiza cya timeline cyangwa igihe ubundi tubishoboye ku wa gatandatu tugakemura ikibazo kiri hariya twaba dukoze ikintu cy'indashyikirwa ariko kubera nyine ari ibibazo dukeneye gukurikirana igihe kinini kandi duhoramo twese nk'inzego ku buryo mvuga ngo tugeze heza ariko dukeneye kurandura burundu ntabwo twakagihe igihe kirekire twakavuze ngo kuwa gatandatu tuzabisoza ariko tuzagira se umuntu ashobora kwibaza ikindi kibazo dufite amahirwe kuwa gatandatu ko tageti yacu izagerwaho abantu bose bazaba batubwiye hari uduhaye ubuhamya hariya ngo hari uwo babonanye bahuye inyuma ya Grace Room baramubwira ngo we nawe yari yaje aje kwihana ngo reka ibiyobyabwenge ariko arabiri uwo nguwo uri kubona ntarajya mu mibare y'abavuyemo aracyari mu mibare y'abo dukeneye kwakira kuwa gatandatu bivuze ngo ni ubukangurambaga nkubwiye ko tuzabikora mu cyumweru kimwe naba ngiye gutanga igisubizo cy'icyifuzo ariko kandi no kubaherekeza mu cyumweru kimwe byashobora kugora ariko icyo ngaho numva nasubiza ni uko tageti ari uko tubirandura byose ndetse noneho imibare yo dufite nk'iyo nari nguhaye abantu bakeya twabonye muri icyo gihe ni nabo baduha amakuru y'abandi akakubwira ati mvuye muri ibi ariko ndashaka kwereka abandi akaba yabatumira akaza mukamumara ubwoba nk'uko yari abivuze uriya mugabo ukamugira inama ukavuga ati bivemo nta kibazo uzagira cyo gufungwa cyangwa ibindi numva timeline rero cyangwa igihe ntabwo iri bugarukire uriya munsi gusa turashaka gukomeza kugeza bikemutse kandi bizashoboka bizakemuka abantu iyo bafatanyije bose biragora ariko bigashoboka nagira ngo nsoreze pasiteri umwanya ariko
nituzabona ubu ngubu ari cyo mwabaje cyo muhanda ariko araza kubisubiza ubu n'amakuru yo kuvuga ati hari n'iri muhanda uyu nguyu ushobora gutanga ubuhamya ushobora gufata urubyiruko kurusha ubundi hari n'ikindi gitekerezo kugira ngo pasi araza kubikomozaho cy'uko ibi bikorwa turimo bitagomba gusa kuba igihe kimwe ahubwo twabigira nka ngarukamwaka cyangwa ngarukagihembwe kugira ngo tugende tubona n'abo bantu bandi mwavuze bakaba nabo bazamo uyu munsi abahanzi bose ntibashobora kuboneka kuko gatandatu ngo bakorere umunsi ariko se dushobora gukorana n'abahanzi bo muri iki gihe ikindi tugakorana n'abandi ariko dushobora kuva ku rwego rwo gukura abantu mu biyobyabwenge tukajya ku rwego rwo kuvuga ngo ba bantu bava mu biyobyabwenge bivuye mu matsinda niko abantu bari kubafasha abantu bari kubakurikirana kugira ngo ubuzima buhinduke kandi nyine roho nzima mu mubiri muzima niyo ikenewe murakoze cyane Pasiteri munyihanganire nta kibazo twavuga ko mu murenge wa Remera ibiyobyabwenge ubuzererezi n'inzara n'inda zitateganyijwe byiganje mu kagari ka Nyarusimbi dufite ubwo turavuga ahantu hari ikibazo bigaragara cyane mu kagari ka Nyarusimbi mu midugudu imwe nayo hasi hariya mu midugudu y'amarembo ya mbere amarembo ya kabiri na mudugudu wa Nyarusimbi nyirizina niwe usanga hari ibibazo byinshi kurusha wenda nk'uko wavuga ngo urayibona Nyarutarama cyangwa urabona ahandi dufite n'ahandi dufite aha mu migina nk'uko yabivuze pasiteri hagize iryo zina rivugwa ngo haba indaya haba iki muri Nyabisindu twabonye ko ariko twabanza kubera tubona ibyo bibazo biyiganje ariko nanone ntiwavuga ko hatagira n'ahandi wabona n'umwe cyangwa babiri kandi dukomeje cyane ko buriya aba bari ahantu baba bafite communication n'abandi ahandi ashobora kuba wenda atari muri Remera ariko ari mu wundi murenge iyo tugize amahirwe tugakorera hariya rero tukabona amakuru turakomeza ariko twifuje guhera hariya kubera niho twabonaga hari ibibazo byihutirwa kurusha hano yego murakoze cyane nabajijwe ikibazo kijyanye n'uburyo ki twahisemo abantu bazakora hariya ndetse bijyanye n'abagomba kwitabira kiriya gikorwa cyangwa se kiriya giterane niba bizaba bihuye niba imvugo yaba ari kimwe n'iy'urubyiruko icya mbere ku makorali ntabwo amakorali azaririmba hariya ari amakorali y'abantu bahoze mu biyobyabwenge ariko mu by'ukuri ni amakorali afite ubutumwa bushobora gufasha abantu bafite zirangizo twavuze abantu banywa ibiyobyabwenge abantu b'indaya abantu b'abasinzi ndetse n'abo bana baba badashaka kwiga bata amashuri zirangizo zose twavuze hariya twatoranije korali ziririmba neza zifite umuziki mwiza zishobora gukurura abo bantu ndetse izo ndirimbo zikaba atari indirimbo gusa n'umuziki mwiza hakaba harimo n'ubutumwa bushobora gufasha abo bantu ni cyo twagendeyeho cyane hanyuma ku cyerekeranye na Dusabe Alex nawe nubwo atari urubyiruko ariko aracyari muto hanyuma ikindi indirimbo ze urubyiruko rurazikunda cyane niyo mpamvu twamuhisemo kandi twagiye dukorana inama n'abantu tugakorana na sondage ikindi nawe akaba akunze aba bantu cyane ku buryo urukundo abakunze ubona afite umutima no kubisengera ajya bahereza ku butumwa bwiza ikindi uriya mupasiteri nahoze mvuga tuzafatanya uyu murimo mu by'ukuri nubwo ataba ari urubyiruko ariko imvugo yabo arayizi cyane kandi aravuga bakamwumva aravuga bagahuza ku buryo ubona nimugira umugisha wo kuhagera mu by'ukuri muzabona ko ahuza cyane n'impuza n'urubyiruko ariko nanone muratekereza ko n'abakuze batazaba bahari n'abakuze nabo bazaba bahari kandi burya n'abakuze nabo bashobora kunywa ibiyobyabwenge n'abakuze nabo hari abantu bakuze batagira gahunda hari abantu bakuze batagira gahunda bameze nk'inzererezi bitewe n'uko shitani yifuje kubazengereza ubwo rero nabo n'abantu bakuze bazaba bahari ntabwo ari igiterane kitagetinga gusa urubyiruko cyangwa se abana ahubwo gitagetinga abantu bose ni igiterane kibareba hanyuma umuntu wabajije ibitajyanye cyane na kino giterane by'inkuru yavugiwe hano cyane mu binyamakuru y'umupasiteri witwa Masumbuko ndumva ari umuntu wakimbajije nyuma y'icyo ngicyo aricyo ngiye gusorezaho mu by'ukuri nk'uko nababwiye ndi umushumba w'itorero rya Remera na paruwasi ya Remera
mu nshingano mfite mfite inshingano zo kubahiriza icyerekezo cy'itorero ADPR, mfite inshingano zo kubahiriza indangagaciro z'itorero ADPR, mfite inshingano zo kubahiriza kirazira z'itorero ADPR, mfite inshingano zo kubahiriza imyizerere shingiro y'itorero ADPR ishingiye kuri Bibiliya, kandi mfite inshingano zo guhugura umuntu wese watandukiriye ibyo byose ndetse byaba na ngombwa no kumuhana. Ubwo nabanje mu buryo rusange ikibazo cyo ngo ndibuze kukigera aho cyangwa mfite ububasha rero n'uburenganzira mpabwa n'itorero ADPR, ariko ndetse mpabwa n'Imana. Uretse no kuba umuntu yageze mu iteraniro, umuntu aramutse ahagaze n'imbere y'iteraniro, agatangira kuvuga ibintu binyuranye n'ukuri kwa Bibiliya, agatangira kuvuga ibintu binyuranye n'imyizerere shingiro y'itorero ADPR, agatangira kuvuga ibintu binyuranye n'icyerekezo cy'itorero ADPR, mfite ububasha bumwambura mikorofone mu materaniro, kandi ibyo ntihagire umuntu ubibaza, ahubwo nabibaza mu gihe ntabikoze. Ibyo nshobora kubibazwa ntabikoze, nibwo nshobora kubibazwa, ariko kubikora ni inshingano zanjye ndetse n'itegeko. Hanyuma rero abavuga yuko Pasiteri Masumbuko yashimuswe, ntabwo yashimuswe. Hari igiterane, Pasiteri Masumbuko aza mu giterane, hari gahunda yuko ari bwigishe ukuri tukuvuge, hari gahunda yuko ari bwigishe, haboneka impamvu ituma ari bwigishe. Ibyo birasanzwe muri ADPR yose, birasanzwe n'i Remera, birasanzwe n'i Nyarugenge, nakoreye n'i Nyarugenge naho birasanzwe. Si ubwa mbere ahubwo njye nibajije impamvu birabyasakuje, nibajije impamvu, kuko namaze imyaka myinshi nyoboye Nyarugenge, twabikoraga kenshi. Hari impamvu zibaho zitandukanye zituma umuntu aza mu rusengero, nanjye nahinduwe kenshi, njye ubwanjye nahinduwe kenshi, nkajya mu iteraniro nari kubwiriza bakambwira ngo kubera impamvu iyi ngiyi ntabwo uri bubwirize, harabwiriza uyu nguyu, nkabyakira neza, nkaterana, nkataha mu mahoro. Abantu basengera muri ADPR ibyo ngibyo barabizi, ibyo ntibihinduke intambara. Ku bwanjye ho nibaza impamvu biriya bintu byahindutse intambara bikanyura, byo yaje mu iteraniro. Hari gahunda y'uko ari bubwiriza, gahunda zirahinduka, kandi izo gahunda ni njye uzishinzwe, ndamusobanurira, naramuhamagaye ndamusobanurira, ndamubwira kubera iyi mpamvu n'iyi ntabwo uri buze kubwiriza nk'uko wari wageze gute wabiteguye. Masumbuko ni umupasitori uri muri ADPR, ufite inzego zimukuriye, ufite inzego zimuyobora, ufite inzego zishyiraho umurongo uri buze kugenderwaho, ndamubwira ntabwo ari wowe ahubwo hari buze kubwiriza uyu nguyu, nuko gahunda ihindutse. Bisanzwe bikorwa, bisanzwe biba, biri mu nshingano zanjye. Ni njyewe upanga abantu bigisha, kandi bibaye ngombwa no ku munota wa nyuma namuhindura, bibaye ngombwa n'amateraniro namuhindura. Rero icyo bavuga yuko yashimuswe, ntiyashimuswe. Icyo bavuga yuko yari yageze ku ruhimbi, nta ruhimbi yari yagezeho, yari ari mu materaniro bisanzwe nk'abandi bantu bose. Hanyuma nk'ubuyobozi bumuyoboye tumubwira ko uwo munsi atari buze kubwiriza, ni ibintu bisanzwe kubera impamvu zari zihari ntifuje gutangaza, nta kindi kidasanzwe cyabaye, nicyo cyabaye, ndumva gisubije. Naho impamvu zo ziri interne mu buyobozi, tuba dufite ibyacu biba biri interne by'imbere, biro birasanzwe kandi biri no mu nshingano zanjye. Nta n'icyaha nakoze kumubwira ngo nabwirize, nta cyaha nakoze, nsanzwe mbikora kandi nzakomeza mbikore mu gihe bizaba ari ngombwa no ku bandi bantu, yewe ndimo turabikora. Rero murakoze, keretse rero tumukeneye gusobanura uzana abasobanura ntihabwo. Impamvu ziri interne z'ubuyobozi ni amabanga y'ubuyobozi kandi amabanga wabo, ariko biri mu nshingano zanjye, biri no mu bubasha bwanjye. Ibiganiro kugira ngo gahunda ya misigaye yakazi kacu n'abanyamakuru yo kumenyekanisha iki gikorwa muri rusange nk'uko gishyizemo amaboko cyane kwamagana ituwe ijwi rya benshi, ibi ngibi byo natwe twabitangaza amakuru dukorera twese hirya no hino mu gihugu, bibaza ngo turi buze kurarika benshi.
kandi kaza bimusaba kumuyobozi kumurenge yamusabye kandi bidutangaje niyo ndibaza wenda n'ijambo risoza wenda mwadusoreza iyi gahunda noneho harimo no gushimira itimu munayisabiye umugisha muri rusange ugomba kibara cyo tubasoza murakoze njye ku giti cyanjye no mu izina rya paruwasi ya Remera ndumva nabashimira iyi gahunda mwitabiriye mu by'ukuri muradufasha muri abantu badufasha kandi muri abakozi b'Imana yemwe nabo abakozi b'Imana muri uriya mwanya muhagazemo mufite ukuntu mukorera Imana hari ahantu muhagaze rero nabashimira umwanya mwaduhaye nabashimira ko muri kumwe natwe kandi namwe ndahera kuri mbararika nuko basaba kugira ngo mudufashe kurarika n'abandi bazaboneke muri kiriya gikorwa Yesu abahereza umugisha mwakoze cyane Data wa twese uri mu ijuru mu izina rya Yesu Kristo turaguhimbaje cyane kuko uri Imana yahozeho iriho kandi ihoraho kandi uri Imana yaremye ibintu byose ubiremesha ijambo ryawe ufite ububasha butarondoreka izina ryawe tugushimiye ko wakunze abari mu isi ugatanga Yesu kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho turagushimira ko waduhishuriye Kristo ukaduha kumwizera ukaduha ubugingo wa roho bwa Kristo Mana izina ryawe nirishimwe kandi umaze kwiyunga natwe muri Kristo Yesu waduhaye umurimo wo gukunga n'abandi niyo mpamvu twateguye kino giterane cyaranyabisindu kugira ngo twinginge bari abantu biyunge nawe turasenze kugira ngo umwuka wera adufashe muri kino gikorwa kandi bene data batangiye kudufasha ubaho umugisha uhaze kwifuza kwabo ubafashe mu kazi bakora wabura ibinyamakuru bakorera mu izina rya Yesu Kristo imbaraga zawe zibane nabo uho umugisha umurenge wa Remera uho umugisha igihugu cy'u Rwanda imbaraga zawe zirinde u Rwanda zifashe abayobozi b'u Rwanda mu nzego zitandukanye kuyobora u Rwanda nk'uko ubishaka kandi u Rwanda uruhe umugisha mwinshi uruhe uburumbuke bwinshi uruhe amahoro menshi uruhe umugisha mwinshi kandi umugisha uyu murenge wa Remera by'umwihariko na karagashe tuzakoreramo ugaho umugisha kandi umwuka wera akomeze kugategeka no kukaganza no gukemura ibi bibazo bitandukanye byugarije abanyarwanda bigoye ndetse gukemura ariko nk'Imana imbere yawe iroroshye komeze uturinde ubane natwe mu izina rya Yesu Kristo umukiza wacu amen.